Ariko sha, uzaba umuhennye mu nkono guhera mu gitondo kugeza ku mugoroba. Ese pa, waba utariye wabaho se? Uzarya nk'uwahubye ibi. Icyo kwanza, icyo si cyo nagushakira. Washakiraga iki? Ese kuri kureba muri telefone? Ese nimba neza? Nyine, mwana wanjye, ndagira ngo ubwire ibintu uzabyirinde hakiri kare bitazakubera. Mbwire. Iriya shyamba ryo hepfo hariya sini, kugira ngo ririya shyamba uryirinde, uryirinde mwana wanjye. Ntuzajyemo ngo ugiye gutema ibiti, ntuzajyemo ngo ujye gukora ibiki. Ririya shyamba rifite amabara, ririya shyamba rifite amabara. Urazi. Ugomba ese wumve, hanyuma uze guhakana nyuma ibizakubaho, uzamenye ko nabikubwiye. Ririya shyamba, guhera mu mwaka w'1980, ririya shyamba ritewe, ryatewe n'abaturage ubwabo. Ariko iryo shyamba ryaje kuzaho ibintu bitazi, abantu bose bajyamo ribamira, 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 baburirwa ibyo bavuga ngo Baburirwa irengero. Baburirwa irengero, abantu bagenda bapfa. Ndumva. Mbese nimba ntabwo ukenera ibindi? Reka wumva, bagenda baburirwa irengero, irengero, irengero. Nyuma haza kuvumbuka ko iryo shyamba ribamo abazimu, abazimu, abazimu nyine. Se si abanyangumbera? Iryo shyamba abantu bararyirinze bikomeye cyane. Ibyo na n'ubu umubyeyi wese abwira umwana ati: "Iryo shyamba utazaryinjiramo, bire hakiri kare, ibyo ntibikubaho." Ibyo bigiye mu kazi wa mwana, yirinde ririya shyamba utazabijyamo, kuko se kigiye kugenda. Mbese uzi ko ndi busenye mu Nibikubaho wowe uzirinde gusa. Zirinda gerayo, bakirambwira ngo iby'ishyamba. Papa nawe arasetse. Igihe bakaritereye guhera kera, ukinatari numva ngo harimo amagini. Bishe nde? Byishe nde? Ajya areka kwigwa nera iseseme, Ngo kajye kwishakira inkwi zo gutekesha agakoma karigosa kuri.